This woman found herself in a fight for her life. Uyu mugore yisanze mu mirwano aho yarwaniraga ubuzima bwe maze mu buryo atatekerezaga aza kwisanga yiciye umugabo we. Uyu mugore amazina ye yitwa Grace Wateri, ni umugore w'abana babiri b'abahungu ava mu gace ka Murara, akaba ariho yavukiye akanakurira igihugu cya Kenya. Uyu mugore yakuriye mu rugo habamihohotera, papa we na mama we bahoraga barwana kubera ubusinzi biberagamo, kugeza aho n'umwana byamugizeho ingaruka mu buryo bw'imitekerereze. Uyu mugore avuga ko yize kugeza mu mwaka wa 8 aratsinda, ariko ntiyabasha kwiga amashuri yisumbuye nubwo yari yarabyemerewe. Avuga ko impamvu ari uko mama we atigeze abimwemerera, ariko ngo n'uburyo bari babayemo nabwo ntibwari kumukundira. Yagize ati, mama yashatse ko niga imyuga ariko nabyo ntibyabashije kunkundira. Nagumye mu rugo aho ababyeyi birirwaga barwana bandwanira mu maso. Uyu mugore yakuriye mu buzima bubi aho nta bundi bumenyi yigeze abona, ahubwo icyo yabonaga gusa byari agahinda gakabije. Uyu mwana yaje gukura aho yashatse uburyo yakikura muri bwa buzima, maze ahura n'umusore wari kuzamubera umugabo. Aragira ati, naragiye njya kwikodeshereza aho nakoraga akazi k'amaboko ko kumesa, kugeza igihe nahuye n'umugabo wanjye nyakwigendera nyine. Ati, sinavuga ko rwari urukundo rwatumye nshyingiranwa, ahubwo nashakaga impinduka kuko mu rugo ntazo najyaga mbona. Ibyo koko uyu mugore impinduka yashakaga yarazibonye. Mu magambo ye ati, nyuma y'izo mpinduka z'agatangaza nahawe n'umugabo, narushijeho kumukunda kugeza ubwo nahisemo kumubyarira umwana. Nabyaye umwana wanjye wa mbere w'imfura, ubundi ibintu byose bihita bihindura isura. Dutangira kujya turwana muri buri kimwe, akajya nkubita, mbega umubano wacu utangira kujya hasi, kugeza ubwo natangiye kujya mpunga, ngaho nagiye ubundi nagarutse. Ubwo buzima bwampaye uburibwe buhambaye, kubona umuntu nakunze ari we ubaye indi soko y'uburibwe bwanjye. Bitewe n'ibyo bibazo nahisemo kuva mu rugo ndagenda. Nagiye ntwita umwana wanjye wa kabiri, naragiye nshaka akazi kari gufasha umwana wanjye, ndetse sinatekerezaga no kuba nagaruka mu rugo. Nashatse akazu gato gahwanye n'ubushobozi bwanjye, ubundi ntangira akabizinesi gato. Nyuma yaho umugabo yaje kubitekerezaho, arangije atekereza ku mugore we, yumva ko agomba kumugarura mu rugo icyaba cyose. Umugore avuga ko byari igitondo kimwe agiye kubona, mu gihe yari ari kwitegura akazi, umugabo waragaragaye aho mu rugo rwe, ngo yakomangiye hejuru mbere y'uko yinjira. Umugore ati, numvise ngize ubwoba. Yaraje arambwira ati, urahitamo kugaruka cyangwa tubane hano cyangwa se uhitemo dutandukane. Ibyo byose ngo yabivugaga n'umujinya mwinshi amufashe mu ijosi n'icyuma mu ntoki ze. Ati, nari mfite kugira icyo nkora vuba, ibintu bitaraba bibi. Umugabo yarongeye ambwira kujyana nawe kuva mufitiye umwana, ndangije ndabyanga ubundi ahita ntera icyuma. Twahise dutangira kurwana, aribwo nashidutse namuteye icyuma mu kaguru, byaje no kumuviramo igikomere gihambaye cyane. Aravuga ati, kuri uwo munsi naramwinginze ngo areke tugende kwa muganga, ariko arabyanga. Akomeza guhatiriza ngo ngende ko we ari buze kumera neza. Nahamagaye taxi kugira ngo umushoferi amfashe kumwumvisha ngo tujyane kwa muganga. Twaragiye ubwo muganga yari ari kumwitaho, yaravuze atuje ati, njye n'umugore wanjye turi inshuti magara. Ubundi araceceka. Nyuma muganga nibwo yaje kwemeza ko ashizemo umwuka. Kubyizera byaranze, njya kumureba ndamuvugisha, numvise
yaransubije koko nizera ko yagiye muri ako kanya no gucanganyikirwa ubwo nabwiye muganga ko ari njye wica umugabo nabo bahise bahamagara polisi iraza baramfunga bakimara kumfunga ni ibintu ntiyumvishaga uburyo umwana ntwite agiye kubaho uwo nasize nawe uburyo azitabwaho nahise mbwira abapolisi bamaze kumfunga nti byibura nimushaka umuntu uzita ku mwana wanjye barambwira bati umuntu wo mu muryango wawe wenyine niwe ufite uburenganzira bwo kumwitaho ako kanya nahise mpamagara mama aramufata ndetse amujyana no mu ishuri umwana atangira kwiga ariko hagati aho nibwo umuryango w'umugabo wanjye banshinje ko ndi umwicanyi ubundi banyaka uburenganzira ku mwana wanjye mama wanjye yarabyanze ndetse arajurira arangije aburana kuri icyo kirego ubundi birangira angaruriye umwana uburenganzira ndabusubirana ubu ngubu abana babana na nyirakuru ndetse umucamanza yaje kumatira imyaka 7 muri iyo gereza gusa muri uko gufunga nari ntwite ndetse amezi make naje no kubyara umwana wanjye namurereye muri gereza kugeza agize imyaka 4 ati mu gifungo cyose bankatiye nafunzwemo imyaka 4 n'amezi 8 kwezi kuri ubu yarafunguwe ariko ngo nyuma yafunguriwe nta makuru na make yigeze yumva ku muryango w'umugabo we gusa icyo yifuza ni ukubasaba imbabazi ati ndifuza kubasaba imbabazi kubw'ibyabaye ari impanuka ariko mbigezemo uruhare baramutse babitekerejeho ndizera ko bakishakamo kumbabarira mu mitima yabo kwibabarira nibyo byamfasha kumva meze neza gusa n'abandi nabo bakambabarira harimo na mama wanjye banze kongera kunyakira avuga ko ibikorwa byanjye byamwangirije isura Grace kuri ubu yarongeye arisuganya we n'abana be babona umugira neza abakodeshereza inzu babayemo kugeza uyu munsi nubwo bimeze gutya ariko Grace aracyakeneye icyo gutungisha abana be amafaranga yo kubishyurira Minervale ndetse na ubwe kuko yakomeje kwiga kugira ngo arebe uko yakiteza imbere Grace akaba asaba buri muntu wese waba ufite icyo yamufasha ko yakibaha kugira ngo babashe gukomeza kubaho ndetse we ko yahita anashaka ukuntu yakora aka business gato kamuteza imbere we n'abana be nyine umuntu wese ufite icyo yamufasha yajya ku rubuga rwa givinglife.com ubundi aho waba uri hose ukagira icyo ufasha uyu mubyeyi n'abana be iyi ngiyi ni 7K TV ushimiye kuba mudasiba kudukurikira wibuke ukore subscribe kandi no kuri like ubundi tujye tubana buri munsi murakoze cyane.